Muraho, reka tubasuhuze tubaha n'ikaze hano muri karitsiye ya Birembo. Ku batazi mu Birembo, iyo uvuye Kibagabaga werekeza Kinyinya, ari nako ufata muri karitsiye nziza aho bayise muri Tura Neza. Aho rero ni mu Birembo. Aha tuje kubereka inzu ziri moderne, zubatse rwose neza cyane, nshyashya, mubona yuko bakiri kuzitunganya izi nzu. Iyi nzu ndabizi uraza kuyikunda, dore yuko twagiye tubazanira inzu zigiye zitandukanye muri aka gace kandi zose nshyashya. Izi nzu rero bazubatse mu buryo butekerejweho, ni nayo mpamvu mubona igikoresho cyose gikozwe cyakoreshejwe kuri iyi nzu, ni igikoresho gikomeye, mbese barebye kuri buri kantu ku buryo uwaza akayigura azahita avuga ati "Wow". Kuko nk'uko muri kubibona aha, turi kwinjira mu cyumba cyayo. Buri cyumba cyose kigiye gifite douche na toilette byenda kwegerana nk'uko muri kugenda mubibona. Iki cyumba ni ibyumba bigiye, iki ni icyumba cy'abashyitsi nk'uko muri kukireba. Ngira ngo ibi bintu birasobanutse rwose. Iki ni icyumba cy'abashyitsi. Reka twinjire gato cyane, dusa nkaho twerekeza muri salle à manger, naho turahasanga icyumba aricyo cy'iki. Navuga ko ari ibyumba bibiri biri mu muryango umwe. Winjira mu muryango umwe ukajya mu byumba bibiri, kandi ibyo byumba byose bikaza guhurira muri douche imwe, dore ariyo yiyi. Dore ikindi cyumba cyo haraguru cyaho, byose biraza bigahurira ahangaha. Dusubiye inyuma gatoya, reka dusubire inyuma gato cyane. Tayari murabona ko duhita tugera mu gikoni. Ubwo uvuye muri salle à manger uhita ugera mu gikoni, ubona ko gikoze neza nacyo. Tugarutse inyuma nanone gato cyane, turahita twinjira mu cyumba kiri principal kabisa, hahandi umuryango navuga ko urara, cyangwa se umupapa, umumama, famille. Icyumba cya famille ngicyo kinini rwose. Hariya hantu rero mureba akaryango, naho ni muri douche, mbese ni icyumba bakoresha ukavamo byose wabisoje. Murabona ko iyi nzu ikoze rwose neza, iratunganyijwe, ni inzu rwose yatekerejweho igakorwa mu buryo busirimutse. Urabona ko inzugi zayo uko zikinguka ni uko nguko, ni moderne kabisa. Murakoze rero, reka tubashimire kandi mugire ibihe byiza. Nizere ko izi nzu ziri buze kubabera nziza, muzigure mwishimye kuko zirakomeye. Tubibutsa ko izi nzu muri izi karitsiye zaho, inzu ikodeshwa hagati y'500,000 na 600,000. Nkeka ko kuyishoraho 120,000,000 nta gihombo kirimo. Murakoze.